Mu buzima tubamo bwa buri munsi akenshi dutsindwa iyo twagerageje gukwepa inshingano zacu. Aya namwe mu magambo yavuzwe na Lieutenant General BADEN POWELL. Ni umugabo wavutse ku itariki 22 z'ukwa kabiri mu mwaka w'1857. Avukira irondere mu Bwongereza, yabaye umusirikare mu ngabo z'iki gihugu kuva mu mwaka w'1876. Aza gusoza umwaka w'1910. Yakunze gukorera ubutumwa bwa gisirikare mu bihugu bitandukanye birimo Buhinde ndetse na Afurika. Gusa ku itariki 8 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'1941, inkuru mbi yaje gusesekara ku isi yose ko uyu mugabo yaje kwitaba Imana, aho yitabye Imana azize uburwayi ku myaka 83 y'amavuko, aho yapfiriye ahitwa Nyeri mu gihugu cya Kenya. Ni naho kuri ubu ashyinguwe. Njye tugiye kubana muri iki kiganiro nitwa Umuyange, aho tugiye kugaruka kuri amwe mu mateka yaranze uyu mugabo, dore ko yakoze byinshi bitandukanye utarondora, ariko tugiye kugaruka kuri bumwe mu by'ingenzi byamuranze mu buzima bwe akiri kuri iyi si. Uyu mugabo uretse kuba afatwa nk'intwari ndetse agafatwa nk'igihangange bitewe n'ibikorwa bitandukanye yagiye akora, yari n'umwanditsi w'ibitabo bitandukanye ahanini byigisha urubyiruko uko rwaharanira amahoro. Byanga bikunda, nawe udukurikiye ushobora kubura umwe mu basikawuti cyangwa se ukaba warigeze kubona aho bakorera cyangwa se ukabuza ibikorwa byabo cyangwa se hakaba hari icyo ubaziho. Mu mwaka w'1968 nibwo uyu muryango w'abasikuti wageze mu gihugu cy'u Rwanda, aho wari uturutse mu gihugu cy'abaturanyi cya Kongo, mu Rwanda ukaba waratangirijwe mu cyahoze ari kaminuza nkuru y'u Rwanda. Uyu muryango w'abasikawuti BADEN POWELL yawushinze mu mwaka w'1977, ari nabwo yahise yandika igitabo gikubiyemo amategeko ndetse n'amahame y'uyu muryango, aho yakise Scouting for Boy, dore ko uyu muryango wari unagizwe n'abahungu gusa muri icyo gihe. Gusa nyuma yaho yifashishije mushiki we baje gushinga umuryango ugizwe n'abakobwa, ariko ntibawita Scout ahubwo bawita Guide. Uyu mushiki we Agnes BADEN POWELL ari nawe wamufashije gushinga uyu muryango w'abagide waruhuriyemo abakobwa gusa. Mwaka w'1910, uyu mugabo w'ibigwi bitandukanye ndetse wari waragwanya intambara zitandukanye nyinshi muri z'akazitsinda ndetse agahabwa n'imidari igiye itandukanye, yafashe umwanzuro wo gusezera igisirikare ahubwo imbaraga ze zose azegurira umuryango we yari yaramaze gushinga wa Scout. Kugeza ubuzima bwe bw'ubusaza nta kindi kintu yigeze gukora usibye gukurikirana uyu muryango wa Scout. Mu mwaka w'1912 yashakanye n'umugore umwe, babyaranye abana babiri. Uyu mugore witwaga Olave, umwe yitwaga Betty BADEN POWELL, undi akitwahira BADEN POWELL. Uyu mugabo amateka ye ni maremare ndetse ntiwayavuga ngo yarondore, gusa habaye hari icyo wifuza kumumenyaho watwandikira muri comment ukatubaza ndetse tukaba twagusubiza. Hari amwe mu magambo agiye atandukanye uyu mugabo yavuze tutasoza tutagarutseho, ari nayo benshi bamwibukiraho ndetse bakayafata nk'amasomo yabo mu buzima bwa buri munsi. Uyu mugabo yaravuze ngo isomo rikomeye dukwiye kwigisha abakiri bato ni ukubigisha ko intsinzi ituruka ku muntu ku giti cye, idaturuka ku bavandimwe be cyangwa ku nshuti ze. Uyu mugabo kandi yaravuze ngo umukire wa nyawe kuri we ni uwifuza bike, ntago ari uwifuza gutunga byinshi bitandukanye bitamufitiye umumaro. Uyu mugabo yaravuze ngo nturabe umukire mu gihe cyose ukigura ibinezeza umubiri wawe byinshi cyane, nyamara abaturanyi bawe bagikeneye iby'ibanze bibafasha mu buzima bwabo. BADEN POWELL yaravuze ngo imwe mu nshingano za mbere z'umusikuti ni ukumvira ndetse no kubaha ubutegetsi bumukuriye. Icyizere niwo musingi w'iterambere, ibyo twifuza byose bihera mu cyizere, aho kuri we yavugaga ko nta cyizere nta buzima ndetse nta n'icyo ushobora kugeraho. Nitwa Umuyange, ndagushimiye we twabanye muri aya mateka magufi cyane akubiyemo bumwe mu buzima bwaranze BADEN POWELL igihe cyose yari akiri ku isi. Haricyo waba wibaza, haricyo waba umwibazaho ukaba ushaka kugisobanuza, watwandikira muri comment tukaza kugufasha tukagusobanurira.